Uyu ni Mukamwiza Eva ni umuturage utuye mudugudu wa Juru mu kagari ka Nyanza mu murenge wa Gatenga aho mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali urimo gutabaza ko inzego zitandukanye zakabaye zimutabara akaba yarenganurwa ku karengane kakorewe umwana we w'umuhungu waje gutwarwa n'inzego z'umutekano zitigeze zimenyekana bakamujyana babanje gucurugirwa inzu yararyamyemo ibyo fata nk'akarengane ndengakamere ikakorewe uyu mwana. Ikibazo mfite ni icy'abantu baje banshimutira umwana ninjoro, ndababaza ntibambwira icyo bamujyaniye, batangira bamukubita, barakubita umuntu bamugira intere kugera aho yaheze umwuka, akazu yarajyamye mu rugi barukuraho, ndabinginga mwambabariye mukambwira ikintu mumujyaniye banga kumbwira. Saa tanu z'ijoro harimo babiri bambaye, harimo n'abandi batanda bageze ku munani bambaye sevire. Ubwo rero inzego z'ibanze nari nabanje kuzihamagara mbere kuko yari inshuro ya kabiri bariruka baragenda. Inshuro ya mbere nahamagaye izo nzego ziraza babaza hose basanga ngo umwana nta kintu yigeze akora ngo nuwo bari barashwanye ngo bariyunze. Ubwo rero aragenda araryama, ngeze ku buriri numva baragarutse, numva bari kumuniga akujya insanga bagakuyeho umwana asanga bamupfukanye bari kumukubita bamumenye impyiko bakubitaguye ahantu hose baraterura baramusora banaga munsi y'umukingo. Banye neza uwo mwana ntiyiba, uwo mwana nta kintu na kimwe twari tumuziho twebwe. Icyari kibyishe inyuma ngewe ndakeka uwo muhungu bagiranye ikibazo ko ariwe wamuguze kuko yamubwiye ngo amuhaye ukwezi kumwe witwa Nesite. Kuri ubu ngubu uvuye mu nzego z'ibanze niko navuga muri rusange bakubwiye gute bumaze gutanga iki? Barambwiye ngo ashobora kuba ari kwa Kabuga ngo icyaha ngo nzakimenya ngo nagiye kwa Kabuga niho nzamenya icyo afungiye. Ibi kandi bishimangirwa na mushiki w'uwatwawe aho yagize ati: nitwa Mutoni wa Cedros, twebwe twari turyamye, twaryamye saa yine n'igice, bigeze nko mu masaa tanu twumva umuntu aratatse ati nimuntabare. Tubyuka twirukanka tubabwira se ko muri guhohotera umuntu byagenze gute, yakoze iki? Niyo yabakoze icyaha ntimwamutwara neza mukaba mwabazana n'izindi nzego ariko mutamugize gutya? Ubwo bari babanje kumuzirika igitambaro umugozi mu ijosi bamushyira n'undi mugozi mu kanwa, hahandi nyine atabashaga no kuvuga ariko nyine agataka cyane akavuga ati bari kumukubita imigeri mu mpyiko, bari kumukubita imigeri mu mbavu. Ni umusore warubanye n'abantu bose amahoro, n'uwo muhungu bagiranye ikibazo wacuruzaga ibiryo abarezi bari bariyunze, ariko we yaramubwiye ati ntago azamara icyumweru atamugejejeyo, ati ntago azi uwo ari we nta n'ubwo azi uwo akorera yatwawe nawe. Twashatse kumenya byimbitse icyaba cyateye ibikorwa nk'ibi. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatenga Bwana Mugisha Emmanuel, ashimangira ko uyu musore koko yafashwe n'inzego z'umutekano. Gerageje guhamagara kuri umudugudu usanga numva ntiyitaba w'akagari nari mu nama, ariko bari umuturage wo muri Juru arahari turaguma dukurikirane. Ejo turamenya ntabwo niba ari amakosa yaba wenda yafashwe inzego zifitiye ububasha, ariko ntabwo yaba ari umuntu wavuga ngo ntihazwe ahari. Ubwo ashobora kuba ari kuri polisi Gikondo. Ndakomeza guhamagara byanze bikunze iyo bafashwe inzego zifitiye ububasha leta babajyanye Gikondo kuri polisi, buriya umukuru w'umudugudu naboneka ahita ampa amakuru neza. Ubwa mbere muri uyu mudugudu wa Juru mu kagari ka Nyanza hagaragaye ibikorwa nk'ibi by'abaturage bavuga ko batwarwa n'inzego z'umutekano batamenyeshejwe icyo bazira, ari nacyo basaba ko bakagombye kuzajya basobanurirwa ndetse bakanatwarwa ku manywa y'ihangu aho kuza kubatwara mu masaha y'ijoro, ngo kubera yuko ibi ngibi bigaragara nk'aho aba baturage babatwaye mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera, atubwira ko yitabiriye inama ubwo aragira icyo adutangariza ku ifatwa ry'uyu musore no kuba abaturage bavuga ko yafashwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Tukazabigarukaho mu makuru yacu ataha. Ni inkuru ya Remi Ngabonziza mu ijwi rya Ndahiro Valens Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.
gutabaza niko so mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Gatara aho umuturage witwa Senzuko Fosta akomeje gutabaza biturutse ku muturanyi witwa Sumani wafunze inzira yerekeza mu rugo rwe abifashijwemo n'inzego z'ubuyobozi nk'uko asobanura iby'iki kibazo. Ikibazo mfite nuko nafungiwe inzira ifunzwe n'umuturanyi inzira umubyeyi yaduhaye. Byakozwe ku itariki byahereye mu itariki ya 16 nibwo bubatse ari konje bubaka urugo nkuko bari babitegetswe n'umurenge barangije rwa rugo bamaze kurwubaka bashyiraho umuryango kuntuza ku madarite aho inzira y'abagenzi yariri bityo mburaho nyura ngo ngi wanjye nabibwiye inzego z'ibanze ngera kwa mudugudu icyo gikorwa gikorwa kuko nari numvise abafundi bavuga ko aho hantu bazahakinga mbimenyesha mudugudu mbere yuko bahakinga arahagera nawe yisobanuye avuga ko atarazi yuko bazahakinga yasanze ibyo mvuga atari byo ko barimo kubaka urukuta ariko ntabwo ari uko byagenze kuko ku wa mbere nahanyuze saa 11 nsohotse ngarutse saa 2 n'igice nsanga bashyizeho urugi z'ijoro noneho nicyo cyeka cyabacishima kuba ibi byo gushyira uruho byangaha byarakozwe mu ijoro njyewe mbona ari ubutegetsi bubishyigikiye ubutegetsi bw'ibanze kuko nabugejejeho ikibazo cyanjye mbere mu rwego rw'akagari ariko nta gisubizo bamwe akomeza agaragaza akakarengane akomeje kugenda akorerwa n'inzego z'ubuyobozi ndetse n'uya Sumani kugeza nubwo gutahiwe mu rugo bisigaye bimusaba kuba yanyura kwa Sumani dore ko yanahawe agafunguzo nk'uko yabidutangarije. Ndasaba yuko narenganurwa nkasubizwa uburenganzira bwanjye nk'abandi baturage n'ubutaka bwanjye bukagira agaciro njyewe mbona inzego z'ibanze arizo zibifite mu ruhare kandi ko n'ushinzwe umutekano yavugiye mu nteko rusange ko ibyakozwe ari amajyambere ahubwo njyewe nanga amajyambere none urabona n'ushinzwe umutekano njyewe umutekano wanjye wawangije ningira n'icyo mba azavuga yuko ari hahanda ari njyewe wanga umutekano bavuze ko ngo bampa urufunguzo ngo nkajya ntambuka nkibaza abantu bansura banyura hehe ese nje ngasanga bashyizemo ingufuri na byagenda gute ngiye mbona ibyo ngibyo ari agakingirizo ari ukugira ngo ibihe bihite bampa urufunguzo banyambuye uburenganzira bwanjye ibyo ngibyo simbishaka nibame inzira nk'uko amategeko abiteganya inzira leta yaduhaye cyangwa se niba ari faveri bamuha nibagabanyemo kabiri nanjye bampaho nyura kuko nanjye ni umuturage. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace nabo baboneyeho kunenga imyitwarire y'inzego z'ubuyobozi bakagaragaza ko ibi biri gukorwa nabo kuri ubu bigiye kuba byabagiraho ingaruka. Bafunze ku muhanda wa kaburimbo ariko hepfo aho darete zitangirira n'ubundi waturuka be yakwinjira iwe ubwo rero yinjira iwe n'ubundi yakwiba agakomeza njyewe rero nkaba numva ahubwo hari ikindi kiri inyuma yabyo bagombye gufungura inzira tugatambuka cyangwa niba yibwa bagashaka ubundi buryo bamucungira umutekano cyangwa bagayicamo kabiri iwe akahafunga ariko bagasiga n'inzira y'abaturage kibyihishe inyuma njyewe numva ntazi icyo ari cyo ariko bitewe n'uko n'abayobozi babizi bakaba ntacyo bakemura bibanze numva ko hari ikindi kibyihishe inyuma ntashingiraho mvuga ngo ni iki n'iki ariko kuba babizi bikaba bidakorwa cyangwa bikemuke kandi ikibazo bakizi cyaravugiwe no mu nteko y'abaturage ntibagikemure kandi abayobozi bose bahari ntekereza ko ari ikibazo gikomeye. Ni ikibazo nyine gufunga inzira z'abaturage kuko ni ikintu abantu bagomba kwicara bakaganiraho bagashaka umwanzuro niyo hari ikibazo cy'abajura ntabwo ikibazo kifatwa n'uko gikemurwa n'uko bafunga inzira niba hano barubatsirwa none urugero ko rura bayubatse hose niyongera gusenyuka bazayisana bati azajya gusenyura uriya muturage bamaze kubaka ibintu bari kureba ariko nareke kutwubakira inzira yo kurura abadahita uzajya tunyuraho wafungure abantu bagende nk'uko bagendaga nk'abaturage n'icyo mukeka cyaba kibyishe inyuma none muri rusange ntabwo wamenya ngo cyaba kibitera haba hari ingufu ziba ziri gukorera inyuma y'umuntu ukora ibintu bareba ntibabisubiremo kuko ni ukuvuga ngo ni ibintu biri kugaragara ni ku muhanda umuntu arabyutse arafunze yubakiye kuri ruhurura ya leta ejo izagira ikibazo igakenerwa gusanwa ni ukuvuga ngo ubwo nigira ikibazo ntizasanwa nijya gusanwa bazongera bamwishyure leta izahora yishyura nyine. Ku murongo wa telefoni kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'umudugudu wa Miraneza ariwe Gakwaya adusubiza mu magambo yagira ati nagiraga ngo wenda ngo usobanure wahabonye
inzira wabonye kunyura mu muryango w'umuturanyi wa Foste hanyuma ngo yahuraga urabona nyine abajura iki nta nkweto isigara ku muryango nta byombo nta mwenda banika ahitamo gukora kuriya hanyuma ngo agenera kopi y'urufunguzo uwo muturanyi we banyura hari afite urufunguzo bimutwaye iki numva nta kibazo niba bigikemura ibibazo bari basanganywe bafite by'ubujura njye numva ntacyo byaba bimutwaye. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugisha Sumani ndetse n'izindi nzego zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera, gusa inzego ziza kutwitaba twari kuzibaza kuko niba isuku ishobora kuba yabuza umuturage gutaha mu rugo rwe kugeza nubwo asabirwa urufunguzo kugira ngo ashobore kuba yakinjira mu rugo rwe. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge.